Meze gute bantu banje turacyari kuri kabera series. So guys zero umunsi tukuzanuye muhanzi arimo aratwika bya dani mu mukobwa kazi bamwita Ariel Wayz nyuma yo gusohora indirimbo nziza cyane iri kuri platform ziwe nubwo yareso audio yakaba yasiri video yayo hanze none agarukanye n'indi ndirimbo nziza cyane guys bayise closer guys ari kumwe n'umuhanzi wundi bamwita Stucent muramuzi n'umuntu ukora video nziza mu Rwanda guys arimo aratwika bya dani umuhanzi bita Stucent namwita nk'umuhanzi cyangwa namwita nk'umuntu wedinga ama video y'abahanzi b'abastari aramaze iminsi cyane asize indirimbo nziza cyane hanze ari kumwe n'umuhanzi bita Juno kizigenza guys bahita fit zinjyewe nemeye bya dani umusore urimo aratwika cyane bamwita Stucent ararenze mujye kuri YouTube channel yo ni Stucent official kuri YouTube noneho mureke dutegereze indirimbo izasohoka ku munsi w'ejo isaha 5 yamaze kuyipininga kuri YouTube ahubwo ikeneye kuyipremieringa neza saa 5 muzahita muyibonaho guys ni indirimbo nziza cyane y'umuhanzi bita Stucent ari kumwe na Ariel Wayz guys ngiyewe neme abasore barimo barakora show za danje mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu bakoze kuri ibi no video kuri kamera series ikintu cyose cyo trending mu Rwanda cyakinya kuri kamera series like comment and share bye byose byakene kandi guys ikindi kintu tubagire kuri member to subscribe kandi sub turemere buri kantu kose kagezweho mu Rwanda amakuru ya mbere update za mbere challenge za mbere leaks za mbere kuri kamera series so guys zero muri kano dutegereze ino ndirimbo kumaze kutwereka ko izasohoka ku munsi wa saa 5 noneho twirire show bya danje ngiyewe nemeye guys mbega gatwiko k'abahanzi ni Ariel Wayz ari kumwe n'umuhanzi bita Stucent muramuzi ukuntu atwika bya danje mu Rwanda ndetse n'imahanga ngiyewe nemeye mujye no kuri platform ziwe murebe ino ndirimbo bita fit yakoranye na Juno irimo irahatwika bya danje noneho asanye n'umukobwa akazamwita Ariel Wayz muramuzi nawe avuye mu Burundi amaze gukora igitaramo cya danje yaratwitse bya danje so guys zero turi kumwe ciao.